Erega mama ikindi kibazo usinda kuza wasinze nabyo ugahura nabo umvura bangaje ubundi waje kunda ku ishuri wasinze baba barabibonye basi waje wiya nakabanga basi nuze no kunda wasinze aha ubuhe burere ugire ibyo mvuga ndukagira ibyo nkora ubuhe burere nyarisi nda kugira ngo bikore nese kamaze ngubaze ino mama ngere kamubwire pe kuba ngo cyashye hano rongiye ngo ngucarije hano gusa karakazi gukora karambangamye pe ndindura kazi ubumaze gukura bimwe ndagute ku buryo usigaye atangiye kunyicaza ukamwe ngo nendeke ibintu byakagutunga nimbere ko nkora iki nasa kagutuzi turi hano kuri iyi sari twinshi waba urukora iki ntakibazo kuri ku ishuri uri kwiga neza wibere neza muri egisame uri kwiga kugira ngo ujye muri egisame umeze neza warangiza uri kumwe n'abandi bantu ukajya kumva ngo mama wura mwana ngaratega ngo ku muhanda ni ibintu nk'ibyo ngibyo urumva wakwiga bikajyamo ese bigutwaye iki wari icyo bigutwaye ikirahari Nose kugumva nyine mitansengwa mu ishuri watsinda ute rukumva mugamba ukutegaza Aba bana se babambonye bajya hehe ayo majora nyine bo urumva ba papa babo niwe babwira Ba papa babo iyi nyine mara babwira ati mama wanuze mu atega nyine n'intuzi Don't want peace I want problem Nase mama reka umbwire Nose reka mubaze ko kakurihira amashuri nkabankugaburira nkabangira gute isaka badahari none uri kujya ngo nzakore iki Nose baje rukunyibutsa ko nta papa mfite kona bafite ndabyumva pe kandi nani icyo bintwaye nari yagiriye ariko se mama kamubwira ubu urashaka kuzongera ukabyara undi mwana nawe yakora namenye se ashaka kuzabwira undi mwana asubira muri iki kigo cyo kongera kubyara undi mwana ngo akora ko yamuye nda nasinze nanze nazo ngo nibuke ntabwo nawe undi mwana ntabwo namubyara ariko ufite iki kibazo nyine ibyo mfite ni icyo ngicyo rwose karabanga urumva mu byo byinshi wowe tuza wibe ucara hamwe nimba n'akandi kazi ugakora nacyo nanjye ntabwo bicimishije ngo dore ko ko mbikora ariko mbikora ko ndabona ibyo bitunze bitari bitunze ntakundi nabigenza wowe higa buri herero wibe ibindi tubyemere nyine ndabyumva ariko nyine ntacyo kiri kuri hano kuri isi hari imirimo myinshi ibaze nyine erega biba bisebetse wowe ntabwo ndi ok ishyira mu kigero cyanjye uri kwiga ugiye gukora egisame aba mama wawe ni indaya nyine bamwe babasha uzi kwitwa indaya basi icyenda uzajya no kuba n'umukozi wa yehe ujye ukura mu muhanda ureba kandi ibyo babwira ko atabibyo si byo abantu bose bahagaze ku muhanda ntabwo ari kuba bicuruza siko bimeze mbese guhagarara ku muhanda ni ikibazo si ikibazo nyine ikibazo ni uko wabinsiririza bihorera abana n'abantu ari kugutesha umutwe n'abashaka kugutesha umwanya kukuvana mu murongo tubuze ubwenge mwana wanjye urumva ari kumeza wige ibindi byo ku muhanda Erega mama ikindi kibazo usinda kuza wasinze nabyo ugahura nabo umvura bangaje ubundi waje kunda ku ishuri wasinze baba barabibonye basi waje wiya nakabanga basi nuze no kunda wasinze Birenge ntabwo nari kubura kuza ku ishuri nubwo nari nasinze yego nasa ko birasa nasinze cyane ese mama ntabwo wari wasinze cyane cyo kasi kuko uri kugenda wenda kugwa hasi ese ntabwo wari wasinze cyane basi mama uzaje ku nzoga pe inzoga se inzoga nzaziba nzajyamo gake ariko nawe oya ntabwo gake uzakare urumva guhera kuri gake umwana atangira yiba ikaramu akibika ejo akiba inzu imodoka akazi mwana urakazi kandi kari akazi utanyoye inzoga umva utanyoye inzoga nyuma nyine uri kuvuga ngo gahinde ntabwo byavuga ngo ntabwo ejo muzaba n'amatabi none se niba uvuga ngo ntabwo wakanguka kuruta uwikaveho ushaka akazi singa oya akazi nzagashaka ariko wowe ikintu uri kugusaba ni kimwe kaba utagashaka mama ni ukuri akazi uyu mwana ni uko uba utabishyizemo imbaraga reka birangwa n'ibyo birimo amafaranga n'ubwo ngaho wamuhererera nyine ibintu bikagenda neza ku ishuri ntabwo kandi wakabona ukandihirira kandi nubwo twabona nazakura njyewe ubukene nkabukuramo
Ok, sawa nta kibazo. Wowe genda utoze genda wige. Kano kazi njye kugakora njye gushaka ikintu nabo nigisho njye kugakora amezi abiri yonyine. Basi mba ngishoro wenda mbe naje baka business runaka. Nta kibazo mugana umwana wanjye maze no kurabona bina kubangamira nako. Bagamira mama kana urabyumva nk'umwana wawe. Nta kintu cyakora. Mwaza witesi? Mwaza? Afuwa igiza debeni kina kukini. Kabisa nanya rinje tuli mazaja mwuri sikiji. Ura kuzamuri miso kumbarika za muka sha? O ya nuko nuri sikiji za muka gache gache. Kusuwa mwuri kwa? Mwaza sina naija. Hei. Mwuma wali mwasa? Chama mwana wali kabisa. Yesu we! Kuchi? Mwana wali mwaya. Nja vuyi mwurugo. Mwuma gandia kari. Njini mwungu ugara kwa waga ya itahafu. Kanina wali? Kakana li pomfuwa mwurugo. Jemba kujipangu kia hanga sugu ya wachie hii. Apro basi li kateki na mbusabu na kaserivizu. Kena wachie serivizu kukuchi. Ok ya mungu wajot kuna na. Tema nini na mumukorela. Ishiri mchimbo cha anji. Michitu mumukorela? Njine kumazi ugiri. Eba mama muranzo. Njine ulikunga na bajama wawo. Please. Kwa jawapu gati mama we minuza. Sisi kari kukazo ya rahise mungu. Mungu saku kazi njine kumazi ugiri. Kura kazi kukua itamo na we. Umfashije. Kwa raga yuse moniwa. Umfashisi wakitaira ngana. Kazi yagahisemo agakunze yanambaye kwa gakene y'umukiriya ntangiye waje kumufasha wa service nangiye rwamba barumiye service nangiye service cyangwa mukimba cyanje numva ari mwawe mama ameze gutyo oya oya bashinda byo akose n'umuntu amutse biretse wa bako wajas yashaka kandi kazi aso ngiye ngo kurya bizahora aso wowe wageze ngo gutega amaguru nko bimushimiye ngo nyumvira ara nkuru umuntu uvuga gutega amaguru cyangwa kumwitindaye amanje ni umuntu usanzwe ukumva oya kuba usanzwe arasanzwe ariko utunzwe n'umwuga w'uburayi wese nyumvira njye ntabwo umuntu umwite ndaye buri n'icyo kintu buriya njye mfa n'abantu bihe ok ntawe bitababaza nanjye numvishe ngo mama hari umuntu bagira uko bahura byambabaza bitababaza pe ku nanjye buri kintu gituma nza ahangaha ngiye mpaza nje muri serivisi yanjye aho kwa kundi umubyo wa nanijyanye nkaguhe muri kanzi ni ngira ibyo ndakora ok basi mbabariya witahire twakwigane n'abantu b'abajana twumvikane bro Eka nanje bibi babaza. Mama yuko ndo mukiriya bw'imena. Njye nakupa. Njye ndo tutavugana. Wowe ibyo gibyo by'ubukiriya bw'imena direke ubishyire ku ruhande. Urebe umwana we none agahinda mama muri kumutera. Njye nda. Shabro birababaje. Tamubwiye. Njye ndire pe. Ariko arahari. Oya na uhari. Mubwire nyine ko mushaka. Ko nyumvira. Nyine bifate nka hadari basi. Nabiye bivuze ngo arahari rero. Oya, wowe bifate nka hadari ko nyine n'ubundi na uhari. Okay, hari biko njye ndire. Saba bitabye aho ngo kugura abantu ngo nako mpare ni gute nako. Nje se nyina waro. Sana ntago nari mpare. Eh uzuri. Ntago nari mpare. Uratinye kukabwira mu kirango ntago mpare ariko nchaka. Uzikaje gute? Twumvikanye gute? Aha. Nese byo twumvikanye, byo twumvikanye se ni ngombwa. Don't want peace. Bitera. Eh, fresh kabisa. Sameze byese. Sa va kumwana, mwana va kumwana, bakira bakirango ntago mpare. Ibuso mwese ugure kubona nukomeza kubirukana amafaranga azavaye ko nakubwiye ko ari amezi abiri matambire ka nukomeza kubirukana amafaranga azavaye y'igishoro asa mama basi mu kazi ko kora n'amaso yanjye ajya mushaka kandi mujya koko niyo sose masanga si makodesha ngaha si wanjye si makodesha kuba kodesha ndabyumva ariko ndi mbasi ujye uzashaka kandi mukodesha hariho muzajya mujya guhurira pe mbese nkanjye ni ubuhe burere mwaba muri kunyigira ubuhe burere se ujye ureba ibyo mvuga ukagira ibyo nkora Uwe bure. Njye sinzi ndakubwira ngo bikore. Nese kamaze nkubaza. Umwana agiye areba ibintu kenshi none niko abashaka abayumva yabishyira mu bikorwa. Wowe wabiretse mukajya handi njye ngingume uri kwanjye. Ukigura uko basi bitwaye iki kandi kuko sitwa bivuganya aje abone kandi bishora ndagushaka. Okay, iyo na bakira barimo barazukabirukana. Uzi ko umuntu agiye ko mu mafaranga. Uzi wabo basi rero. Njye ndi wabo nakugaye kanga hari wanje cyase makodesha sanga se mafite cyo basi kandi cyumba cyangwa ibyo umwana ufite cyo cyane. Nuko ni wowe otego. Ntuhote mujye mujakandi mujye mujye babimbangamiye ku maso yanjye mubikore nagabari byose niwe wishyurira wa akazi se akora nsoko kwishyurira se kazi bari ko kwishyurira inzu twabuze kandi kazi twajya ugiye mu kanya no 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 nako yabuze kandi akora ari kwibuka se mujye ta kwa kwa gye nta kibazo cyo kwishyurira cyo sana aho twavuganye kandi ahantu ari bugiye tugeze ngo eh shanye n'urumva yagiye mu gitondo kare cyane avuga ngo iyo bajya guhura niba ari video yagiye mu sito
ucho nyine ngo yarumfite bari bagiye kuvuga. Baje jana. Igiye mu gitondo sha kabisa na saa moya n'igice. Umuntu anarasha tuvuganye akamwe ngo nagaruke mu rugo. Isaha fasha kwa benshi. Yagiye kabisa yagiye kare. Yabuze agaruka ryari? Ubwigi ari bugarukira ubanza ari butindeyo kabisa. Nta n'ikiza bakwikora n'imiti ntibayifata. Cyangwa ntabwo warebye neza wasanga. Narebye kandi igihe twivugane. Nushaka wigendere nawe. Genda bise. Nushaka wigendere. Ntabwo ariko nabyo. Mama wawe ugiye ngo ni umunsi. Nyine nanjye ndakubwiye ngo. Nanjye tubana ninde wundi ubizi. Ntajye. Ntushobora kukubwira byinshi. Mama wawe ntabwo turi mu gihe cyiza tuvugane nawe nawe. Ntawe ariyewe. Yari umbwire ko ari muntu ndamushaka. Ndakuzi. None se buraka amaze umubwiza ukuri. Urabona ari ubwa mbere mbonye. Si ubwa mbere, si ubwa kabiri, si ubwa kane yewe. Hano ngenda bizi ko usanzwe wahaka. Satani ni ibiri. Uye wimuhamagara. Ok, bro, basi twumvikana bise ngo fata na murumuna wawe. Ukajya ubona mama wawe ari kwinjiza abagabo umwe babiri arasohoka binjira basohoka. Ubu koko ibyo byari byagushimisha. Uvuze ngo urahari kurambisha. Upaswaje tuzi ikibazo mu Se mu gihe yahisemo akina bitwaje. Nise kubihitamo no kuntu uko nyine nawe nyine ndakubwiye ngo wowe turavukana. Hano ninjye umugabo arasohoka, ninjye mu nda. Ibyo ni koko byagushimisha. Iyo mama wanjye ibaye ibintu ngatukabona aho kujya, kwambara n'ibyo byose, nkabona mu kigo cyose nkajya. Shamukiye ko mushaka ibintu byose. Ase mu rugo. Mani, pasi reka musabira akantu kamwe. Njyewe nzaguryamo ideni igihumbi bibiri. Utaje? Iyo nzaguhereza ibihumbi bibiri, nuzagaruka hano ntuzongere no gufata telefone ye ngo uyitabe cyangwa umuhamagare, uhite umugira poroke na nimero y'isi. Ubu ushaka kuvuga iki se? Ko njye naje ndi kuri gahunda. Ntabwo nshaka kuza kureba mama wowe. Wowe genda niba hari ibyo mwemuje gupanga, ugende umugoroke ibihumbi bibiri mwana. Ibyo byibaze. Ok, mbasha nzaguhereza. Nzaguhereza. Ejo cyari waruhari. Yes we, inda ya mbaya. Wari ucaye mu nzu? Eee, nari ndi mu nzu. Kurambwira ngo ntawe uhari kandi ari mu nzu. Barakubwira ngo ntabwo mpari? Yes we. Ndarangije kariho. Urambwira ngo si mpari? Ako, rero reka mubwire, urongeye kongera kunyirukanira abakiriya. Ugenda uvuga ngo si mpari. Umva ngo ukeshe noneho urandambiye, urandambire mva ngo ubwize ukuri. None usigaye nkesha n'umwe, usigaye nta n'umujinya. Uzikora nanjye kukwirukana, ujya kumbwira iki? Ujya kumbwira iki? Nta kintu kimwe kimwe nshaka kumva none aha ngaha. Ababyeyi mwajye mwumva. Ubona njyewe utazatuma arwara hahamuka. Aho bigeze noneho, usiga noneho unanyereka ko usiga ushaka no guhangana n'abagabo baje kundeba hano. Wowe uje kumara iki hano? Ahubwo ugakomeza guhangana nanjye rero, si ufite indangamuntu. Sufite indangamuntu narakwibye indangamuntu ifite imyaka 18. Siko bimeze. Fata inzira. Ujye gushaka aho bacyangwa muri bigoye n'abahawe nabonye bahaba. Fata inzira umvira aha ngaha. Ntabwo nakomeza kukubana nawe. Njye naje gahunda nyifite. Ni ukuri ku Imana pe. Narakubyaye nyine ubwo ndakubyarura. Ase mama wabashe wajye wumva. Umva aho ujya? Oya ntabwo mu byinshi ufite indangamuntu. Ase mama maze nkubaze. Ujye kumaze nkubaze. Kamaze nkubaze. Ugiye ku ruhande rw'ubuzima. Ese wowe ntutonze. Wowe warambyaye? Ujye nagwambyaye. Urabona ko nawe arahari nyine. Umutwe cyane. Ko nakwinjiza bihagije. Usigaye mfungana umutwe cyane ugakabya. Oya fata inzira. Ni ukuri nawe. Ariko ni mugore n'abantu babyeyi. Ariko ibaze ubundi ni mugore n'abantu babyeyi babiri. Ndagura mama mbure papa. Cyangwa nagwambyaye. Niko se nakoze niko tubana mu nzu. Niko tubana mu nzu hano. Nibyo kukodeshereza. Nibyo kosa. Nibyo kosa. Ah mama kamaze mubaza. Reba nyine nk'aho ngaho ubu ngiye nzakura ameze. Uyu mwana wawe niwe uri kumwigira. Ubu njye nzakura ameze. Reka gutuma umukiriya agenda. Ntabwo umukiriya se iyo umukiriya yiyemeje. Ntabwo ngiye kugarukira mu nzu. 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 Ntabwo ngiye kugarukira mu Sosa ko sakaza sigira ko. Ba, ko kuri. Kambe vuga mu mazina yawe. Sosa ka sigira yishobora. Ba, ko kuri. Nyine asa n'abagabo hano kabasohora akaza nakubiye. Ni ka.
Nahoze uko muri karitsiye soza no muri muri karitsiye yawe uvuga se. Yumva. Yok, ubu tukora nakana n'injaje. Uri umugabo mahari? Muri inzu harimo umugabo. Ari umugabo mahari cyane rwose. Nari ari umwe nta kibazo natubye bitwaye baba bakundana ntari. Ariko uvuga ngo ni bangahe? Ntago ari uwa mbere uje mu. Aka kanya tuvugana amaje kwinjiramo abagabo bane ngiye mbirebera. Uyu munsi wose. Cyane rwose ndavugije ukuri. Noneho ngenda mubwira ati urikumva uko no guhakandagira uburenganzira bwanjye nyamara mfite uburenganzira niba uri kuzana abagabo buri munsi buri munsi njye mbibona nta muzagira ubwenge nanjye nzakura ameze nkawe mbwira ati wareka basi mukajya mujya guhurizaho ngaho njye nkigira wakambwira ati ahubwo nk'umunsi we mu nzu njye ubu ntabwo ngunyura muri iyi nzu arambwira ngo ngende nyine ubu ngubu ntabwo ndi umwana we ibaza ku myaka yanjye 18 urakwigondesheje nawe ni uruzura 17 n'igice mada fungura ni gute usohora umwana mu nzu ukinjiza amahanga abagabo wumva utari kubangamira uburenganzira bwiwe aho se si iwanjye njye naranamubwira ati basi ukumva ajya agenda aho ngaho babikoreyo njye asigira umwanya nigire nabyara byanze ntabwo uba wumva se ntakimwanya guteye kuzana abagabo imbere y'umwana ukabinjiza amahanga ngo ntabwo nabakiriya ngo ni ibiki kuba yaje akakubwira ngo namwirukanye namwirukanye gute aha ngaha ntabwo ari iwanjye aha si iwawe ariko ugomba guha umwana uburenganzira ese ntabwo ubona ko akiri mutoya aracyari mutangiye ngo sibyo ariko ubu ntabwo namwirukanye sigomba kwiyemeza namwirukanye nuko nari nakiri umukiriya nenda mubwira nti naba mfuye imbere y'umuryango nakiri umukiriya sibyo abagabo rega abagabo bari muyobozi nawe urabazi abagabo none se ntabwo bashobora kwinjira mu nzu babona umwana wo hafi sibyo namubwiye nabagiye ntabwo nari nirukanye yari kongera kugaruka mbese basi ntabwo ushobora kwihangana ukajya ku muhanda ukajya ahandi hantu ubikore ariko utazanye abagabo imbere y'umwana ubu ni uwuhe rero urimo uramuha ntabwo ushobora rero none se ubu ngubu arazajya aha ngaha ntiyarakukujije none se ntabikora nzabahute nzagenza gute ko nta kazi mfite ko nta kazi ngira ko ntarabona akazi mu gihe ntarabona akazi nari ndi kugenda ngerageza kugira ngo mbone ko yakiga ko niko yabaho ntabwo amezi abiri ngiye maze igihe cyose twabanye ntiyaragenda buri munsi yarabyanga ibintu byose mubyakanga kunyura uramumanura gutege ntabwo nakubyaye urabubwira nabi ntabwo ndi kuvuga niyo muyobozi urifata wohereza umwana ku muhanda aya masaha ubuze isi agiye hehe nzagiye hehe nari nakiye umukiriya yari kugenda umukiriya amara gusohoka nkamugarura ibyo by'abakiriya ujye ubwira abakiriya bawe buhuriye hehe mu maroji niba byarakunaniye kwiyubahisha uwo muze kandi ukazikora ku buryo ugenda uzana abagabo ahangaha umwana w'irenga uzi uburozi wamushyize mu mutwe none ndi kukubaza umuyobozi nawe nk'umuyobozi urabona kuri iyi sanga muri iyi kigali rwose ntabwo waba udafite akazi ntabwo bishoboka none se njye kwiba kugira ngo arye none se ko ari umwana bari banohereza kugira ngo aze ntunge njye ngomba kumutunga nka mama we rero mu gihe ntarabona icyo nkora agomba kwihangana ibyo ngibyo nkabikora nkamurihira amashuri nkamwishyura inzu nkagira gute sibyo ntabwo nari mwirukanye yari kugaruka wowe wajya guhamagara abayobozi nakwiga ntabwo sinzi ariko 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 ntabwo sinzi kandi wamwibyara nawe niba uri kumva umurishije uburenganzira se n'umuyobozi umva ndakwemera mvira imbere y'umuryango mvira imbere y'umuryango nawe ndakwemera mvira ngo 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 kubibwira ni njye ubibwiye uretse ndaje kandi ugumye aho ngaho ndaje n'uva aho ngaho umwana ngo bimeze bite biramuzi ntabwo yabura kumenya biradukatakata na muri karitsiye rero ikintu nashaka kukubwira aha ngaha mama w'uyu mwana afite agasuzuguro ntabwo nari mbizi nabyo mbaga babivuga hano hose ako simenye ngo ikibazo kiri hehe rero naje ngo yirukanye umwana yinjiza amahanga nk'umugabo urumva ko ari kubangamira uburenganzira bw'umwana ngerageje kumucururutsa ndandebe ko yakisubiraho cyangwa se akavuga ngo ntibyahinduka abakubise w'urugi arafunze ubu ngubu yari nahise mvuga ati nakora ntabyo nzajya kuzamura nimba ibyo wambwiye ari ukuri wari ukubangamira umwana ntaryo wambwiye nta n'ubwo asigaye ngo azane umugabo nk'uko nari mubwiye mbere azane abagabo ibaze kuzana abagabo bangahe ku munsi ngo ari mu kazi ngo ni abakiriya
bakaza kuryamanira imbere y'umwana. Ibaze ibyo bintu ukanifata ugakubitaho urugi ngo niko kubangamira ngo iyi ni inzu yawe. Ibyo bintu bihurira he n'umwana? Harimo agasuzuguro katumanga turebe. Urebe ko afunguye agasuzuguro yanyeretse. Mada! Fungura, nabwo yafungura, nanjye ubwo buryo yanyeretse byantunguye.